Turaje muri ya gahunda twise round table aho dusubiza amasi inyuma tukareba amwe mu makuru yavuzwe cyane kurusha yandi cyangwa se amakuru twavuga ko ari ingenzi iyo tuvuze ngo ikintu cya mbere ni amakuru ni ukuvuga yuko ntago tuyumva gusa kuko twayumvise ahubwo tugomba kumenya dusigaranemo iki cyangwa se aya makuru avuze iki cyangwa se dukwiye kwita kuki cyane kurusha ibindi akaba rero ariyo mpamvu dusubiza amasi inyuma tukareba amakuru yavuzwe cyane kurusha ayandi muri iki cyumweru twabwiye ko havuzwe amakuru menshi kandi meza umuntu yavuga ngo atanga icyizere twagiye tubona amakuru ajyanye n'ubukungu twabonye amakuru ajyanye n'ububanyi bw'amahanga twabonye amakuru menshi atandukanye ese ayo twavuga ngo yakomeye kurusha yandi nayahe ntago umuntu yarenza ingohi amasezerano y'i Rwanda ntago kandi nanone twavuga amakuru yavuzwe cyane ngo twibagirwe uruzinduko rw'iminsi itatu Perezida wa Repubulika Paul Kagame na Madame we bagiriye mu gihugu cya Namibia ndetse nta nubwo twabura gukomoza kwita izina dore ko iyi gahunda yongeye yagarutse gahunda tutakivuga ko ni yacu twenyine twihariye nk'abanyarwanda kuko usanga yahuje imihanda yose kandi iyi gahunda kuko umuntu kuri ubu ngubu yavuga yuko ibihanzwa amaso n'abakunzi b'ubukerarugendo muri rusange itegurwa kare imyiteguro igeze he ibi nabyo byagarutsweho muri iki cyumweru kugira ngo tuze kusubiza amaso inyuma ndetse tunarebe icyo amakuru akwiriye kudusigira turi kumwe n'abatumirwa bacu muri studio za televiziyo Rwanda turi kumwe na mudakikwa Pamela akaba numwe mu bizi itangazamakuru numwe mu bakurikirana itangazamakuru cyangwa se n'inkuru muri rusange abakunzi b'inkuru tuguhaye kaze Pamela Turi kumwe kandi na Pasco Buhura n'umunyamakuru ariko by'umwihariko akaba n'umusesenguzi w'amakuru hano kuri televiziyo Rwanda Buhura thank you so much for coming Thank Karibu. You harije niko bavuga you welcome Nakombizi Karamutse neza Ibintu n'ubwisanzure urasubiza uko ushaka Iki cyumweru mu makuru wakibonye gute Pasco harimo ibintu byinshi cyane hari ingingo nyinshi zagiye zigarukwaho n'itangazamakuru ariko by'umwihariko ngira ngo hibanzwe cyane ku ruzinduko rwa Perezida wa Repubulika yagize mu majyepfo ya Afurika ngo ndavuga muri Namibia nanone mu gihugu cya Angola aho bahanasinywa amasezerano hagati y'u Rwanda y'ubwumvikane hagati y'u Rwanda na Uganda ariko nanone hari n'imyiteguro iganisha nyine kuri kukwita izina ndetse hari n'ibindi byinshi byagiye biba nyuma y'icyumweru cyari kirimo n'ibitaramo ntabwo hari byinshi byagiye bigarukwaho rero ariko ahanini bigamize kurushaho guteza imbere u Rwanda ngira ngo na benerejo yasohoye politike y'ifaranga yego Pamela nk'umuntu ukurikirana cyane cyane kuri social media cyangwa se imbuga nkoranyambaga usoma amakuru mu buryo butandukanye ariko reka tunahere hariye kuri ku mbuga nkoranyambaga iki cyumweru mu makuru wakibonye ute birumvikana ku mbuga nkoranyambaga abantu bagenda baganira uko babonye amakuru Pasco yaramaze kubivuga ku mbuga nkoranyambaga rero hagiye hagaragara niba nabyita ibisubizo kugira ngo mbone ikinyarwanda cya reaction uko abantu bakiriye amakuru uko abantu bakiriye cyane cyane amasezerano yasinywe hagati y'abakuru b'ibihugu u Rwanda na Uganda bisa naho abanyarwanda ndetse n'abagande n'abandi baturage bo muri aka karere bari bategereje iki gikorwa nyuma y'umubano utari umeze neza mu minsi yashize rero abantu bagenda bavuga uko babyakiriye uko babibonye icyo babyitezeho bamwe bafite icyizere abandi barasa naho bashidikanya ni ibintu nk'ibyo ni ukugenda bagira ibyo basubiza batanze mbese ibitekerezo byabo uko babibona bitewe nuko nayo masezerano yego yarategerejwe yego ariko nanone bishingiye ku buryo babonaga umubano w'u Rwanda n'Ubugande ariko ntabwo nakoze ubushakashatsi wenda ngo menye imibare ariko birumvikana bamwe
babyakiriye neza bati mipaka igiye kongera gufunguka tugiye kongera gucuruza tugiye kongera gutembera ariko abandi nabo bati ntabwo dufite icyizere cyane cyane ntabwo dufite icyizere umutekano wacu ese abanyarwanda bazarekera guhohoterwa muri Uganda ese abafunzwe bo bazafungurwa tukongere tubabone mbese nuruvange rw'ibi bitekerezo n'ibyiyumvo abantu bagenda bagaragaza kuri aya makuru. Arakoze cyane Pamela ibyo rero senda kuba unatugaragarije cyane cyane kuri ibyo bitekerezo bitangwa n'abakoresha imbuga nkoranyambaga reka bari nayo nkuru tunaheraho y'i Rwanda. Hasinywe amasezerano arimo murari amasezerano yasinywe i Rwanda harimo ingingo ngere ngo Pasco uranyumva harimo ingingo yo kusaba igihugu kudatera inkunga imitwe ishaka guhungabanya umutekano w'ikindi birumvikana RNC yavuzwe cyane nk'umutwe w'iterabwoba na FDLR hari abafashwe barimo kuva mu gihugu cya Uganda bakanagaragaza ko banakoranaga n'inama ndetse n'ubuyobozi bw'igihugu cya Uganda muri ari amasezerano harimo iyo ngingo ivuga gutyo biratanga icyizere na cyane ko abanyarwanda uyu munsi bagiye bafatirwa muri Uganda bakaza bagatanga ubuhamya bakavuga bati dusize abandi bihumbi kandi ko kukajya kubona ukabona nyuma y'igihe harekuwe wenda abandi bake nabo bakaza bavuga bati dusizeyo abandi kandi iyo bavuga yuko bafashwe bavuga ko bafashwe n'abantu bavuga ikinyarwanda bo muri RNC harimo nabagaragazwa yuko bagaragaza yuko mbere yuko banafatwa basabwe kwinjira muri iyo mitwe bivuze ngo kuba hari abagifunze ni ukuvuga n'ubundi wa mutwe ntaguramburwa bwa bubasha wari urimo gushyigikirwamo na leta y'amasezerano urayabona ute duhereye kuri iyo ngingo ngira ngo twe kuba abantu batagira icyizere kuko kuba abaperezida b'ubwabo barageze aho bicara bagahura barahujwe baricara bari baranabiganiriyeho ntabwo ari ubwa mbere perezida Museveni na perezida Kagame bari bahuye ngira ngo bahuriye ya Addis Ababa hari n'igihe bigeze guhurira Entebbe ariko ibibazo byari birimo ntabwo byakemutse nyuma yaho byarakomeje niho hajemo nibyo bisa nkaho ari ugutera inkunga imitwe yitwaje intwaro igamije guhungabanya umutekano w'ikindi gihugu ariko muri essence ubwo n'u Rwanda hanini kuko niho u Rwanda nirwo rwagiye rutanga ibirego cyane kuri Uganda kurusha kuko Uganda yo nta n'ikibazo yigeze ivuga ko ifitanye n'u Rwanda cyangwa u Rwanda ko rwaba rushyigikira abantu bagamije guhungabanya umutekano warwo Museveni yaravuze ati ngiye nta kibazo kirimo ni ibintu byoroshye ariko iki icyakomeje gutangaza benshi n'uburyo abanyarwanda bajya muri Uganda benshi bagiye bafatwa wowe wavuze abagarukaga ariko hari n'abahohotewe hari abapfuye hari abagize ubumuga buhoraho ari abanyarwanda rero benshi bagiye bahurirayo y'igihe bihereye ku ngaruka zo z'iryo hohoterwa cyane rwose ngira ngo rero abantu bagomba njye numva harimo icyizere gusa ngo iki abantu bagishidikanyaho ni ukuvuga ngo wa ese abanyarwanda n'abagande barongera koko bagirane bwa butemberane wa mubano uko byari bisanzwe kuko hari hariho kwibaza ngo ese abanyarwanda kuko hari abahise batekereza bati tugiye kwambuka nta kibazo tuzongera kugira muri Uganda ariko ministry umunyamabanga wa leta muri ministeri y'ububanyi n'amahanga ejo bundi yaravuze ati abanyarwanda baretse kuko mbere yuko ibintu imipaka abanyarwanda bahabwa amabwiriza yuko bashobora kujya muri Uganda Uganda ubwayo igomba kubanza ikarekura abanyarwanda bose bafungiye muri Uganda urumva rero nicyo kibazo gikirimo hagati aho ngaho naho ibindi byo bya ngira ngo niyo mpamvu harimo n'ingingo ivuga iti buri gihugu kigomba kubaha ubusugire bw'ikindi ariko nubwo ibindi bihugu by'ibituranye ubwo busugire rero bw'ibindi bituranye nubwo batabaye specific nge numva ko bavugaga igihugu cya Repubulika iharanira Demokarasi ya Kongo ariho biriya mitwe igenda ikorera cyane harabagiye bafatwa bigaragara ko hari agatsiko kitwa P5 kagiye kagaragara bambukaga bagaca muri Kongo urumva gukorera rero ibikorwa nk'ibyo ngibyo bihungabanya umutekano w'ikindi gihugu Repubulika iharanira Demokarasi ya Kongo uburasirazuba bwayo bwakomeje kuba indiri y'imitwe yitwaje intwaro ariko hari ni bituma hejuru yo kuba nta mahoro bafite
no binateza umutekano muke mu karere muri rusange. Hari indi ngingo ndumva ari ya gatatu isaba kubaha ndetse no kurinda kwisanzura kw'abagana icyo gihugu cyangwa se urujya n'uruza, ariko uyu muntu wagiyeyo ukamurinda kandi ukanamuha n'ubwisanzure. Ngire ngo aha hari hanahereweho kuriya umunyarwanda ashobora kugenda gusa kubera yuko bakubonye kuri umunyarwanda bakagufatira icyo ngicyo. Urabize harabi nk'abo bagiye bafata umuntu yaragiye nko muri kiriya gihugu cy'i Bugande gusura umuryango cyangwa se gusura umunyeshuri uri ku ishuri agafatwa kandi bigahita byitwa yuko ubwo bamusanze mu cyaha. Iki kintu cyaravuzwe cyane, ngire ngo Pasco yaramaze kubikomozaho agaragaza yuko Uganda ntacyo yigeze igaragaza ko irimo kurega u Rwanda, ahubwo u Rwanda nirwo rwakomeje kugaragaza. Ariko se abantu kuki bafatwa, abantu kuki bafatwa? Numva nta Bagande bigeze bagaragazwa yuko bahohotewe kubera yuko ari Abagande mu gihugu. Iki kintu urakibona ute? Aya masezerano araguha cyizere ki nk'umuntu ukurikira ndetse wa mugane unakurikira n'ibyo bitekerezo bigenda bitangwa n'abantu batandukanye ku mbuga nkoranyambaga? Icyo navuga kuri aya masezerano, Pasco yarabivuze, ntabwo ari bwo bwa mbere abakuru b'ibihugu byombi baganiriye ku mubano wari urimo igitotsi, sinakita n'agatotsi gato, kuko u Rwanda na Uganda bifitanye amateka akomeye kuva kera. Ni nayo mpamvu hari Abanyarwanda benshi i Bugande, hari Abagande benshi mu Rwanda. Ni ibihugu byabanye, byavukanye, bifitanye amateka maremare kandi akomeye. Rero icyo navuga kuri aya masezerano, cyane cyane ku bijyanye n'umutekano w'abaturage, navuga ko ari intangiriro. Hari ibiganiro byagiye biba ariko mu by'ukuri ntibitanga umusaruro. Ariko noneho kuri iyi nshuro habayeho gusinya amasezerano yanditse. Icya kabiri habayeho n'izindi mbaraga z'abandi bakuru b'ibihugu bya Afurika bagize ubwo bushake n'uwo mwete. Nanabonyemo ikindi kintu nashyira mu rwego rwo kwigira kwa Afurika, kwishakamo ibisubizo hagati yacu bidasabye izindi mbaraga z'abanyamahanga. Nk'abari baravuze bati aho bigeze donors bakwiriye kubeza. Kubera iki ni ukuvuga ngo iki kintu nakibonyemo ikindi kiro cyiza cyo kwishakamo ibisubizo bya Afurika bishatswe n'abanyafurika mu buryo bwacu, mu buryo bwa Afurika. Rero kuba amasezerano noneho cyangwa se ibiganiro byaje kugera ku ndunduro y'amasezerano yanditse, twabyita intangiriro. Mu by'ukuri nta mwana uvuka ngo ahita yuzura ingobyi. Ntabwo twavuga ngo aka kanya mu minsi ibiri cyangwa itatu hari ikintu impinduka igaragara ihisiba. Wowe ntabwo duhita tuvuga nyuma y'umunsi basinye dutangire gukora abanyarwanda bose bahise barayisebaze. Ariko icyo bivuze ni uko hari amasezerano yanditse, hari ingingo zisobanutse. Nakunze n'ukuntu byanditse, nubwo jyewe nagizemo impungenge ntahantu muraza kumfasha, wenda mwebwe abaseguze ngo ntahantu nabonye hagaragaza igihe deadline. No mu bisanzwe ibintu bidafite deadline hari ukuntu bigora, nta gihe twahawe cyo kuba twakoze ibi n'ibi. Ariko nk'uko Perezida wa Repubulika Paul Kagame yabivuze, hari ibintu bigomba kubanziriza ibindi kugira ngo Abanyarwanda bongere bisanzure cyangwa se u Rwanda rwongere rurekurire Abanyarwanda, rubabwire ati nta kibazo, mushobora kwambuka, mushobora gutembera muri Uganda nk'uko bisanzwe mu buryo bweruye. Birasaba yuko igihugu cya Uganda kiduha icyizere ko koko umunyarwanda afite umutekano muri Uganda, kuko impamvu batajyayo ni ukubera nyine izo nkuru zose. No kubera icyo cyizere baragitanga bate? Icyo cyizere baragitanga barekura abafunzwe. Kandi sinzi nibyo navugaga by'igihe nyine tutashyizeho gisobanutse, ariko tugomba kubanza kubiha igihe bino tukareba ese tumaze kugiye twumva Abanyarwanda benshi bafatirwa muri Uganda, bahohoterwa, bafungwa, bakubitwa, bababazwa muri ubwo buryo bwose. Ariko tugomba kwiha igihe tukareba, muri iyi minsi ishize hari umunyarwanda uheruka gufatirwa i Bugande, hari umunyarwanda uheruka guhohoterwa i Bugande. Ntabwo mu by'ukuri kuba twavuze ngo dusinya amasezerano bwacya umuntu ajyayo, kuko hari ibintu bigomba kubanza gukorwa. Rero Uganda iragomba kubanza kuduha icyo cyizere, irabanza idusubiza Abanyarwanda bacu barakomerekejwe, barumva bazazana ibikomere byinshi, n'abana. Hari ibikomere byinshi cyane ku mubiri, ku mutima, mu bitekerezo. Dukunda kuvuga ngo ikintu cya mbere ni amakuru, ariko kuri iyi nshuro turaza kuvuga ngo ikintu cya mbere ni umutekano, kugira ngo ni nayo mpamvu buriya ngire ngo no mu
mu kugira ngo ibi bishyirwe mu bikorwa Pamela yaravuze ati nta deadline yashyizweho cyangwa igihe ntarengwa cyo kuba ibi byashyizwe mu bikorwa ariko hejuru y'ibyo byose usanga ko hagiyeho naga komite kazafasha cyangwa gukurikirana n'uburyo iyo ad hoc rero izaba irimo ba ministeri b'ububanyi n'amahanga b'ibihugu byombi ba ministeri bashinzwe ibyo mu gihugu imbere ubwo ndavuga ministers ba internal affairs mu Rwanda ubwo icyo gihe tuzakoresha ministeri w'ubutegetsi bw'igihugu hanyuma hakazamo n'abakuriye intelligence cyangwa urwego rw'iperereza ku mpande zombi ubwo rero kuko icyagiye kigaragara kenshi ibyo bikorwa byose bigenda biba byagizwemo uruhare cyane na ku ruhande rwa Uganda kuko nirwo rwakunze kuregwa cyane na CMI ari rwo rwego rushinzwe ubutasi mu gihugu cya Uganda ukuvuga ngo rero nibizo nzego koko zikomeje gukurikirana neza ku rwego rwa diplomasi hakagira igikorwa mu nzego zo mu bihugu imbere gukurikirana ni ukuvuga nibo baba bashinzwe gukurikirana umunsi ku wundi ibikorwa bibera mu gihugu umutekano wo mu gihugu imbere hakazamo noneho na intelligence officials cyangwa abantu bashinzwe ubutasi cyangwa inzego ziperereza mu bihugu byombi mu by'ukuri birashoboka gusa impungenge ngifite hanini ni uko aya masezerano yanditse mu buryo buri diplomatique cyane washakaga ngo bakore ku kibazo kwacyo ariko reka wenda diplomasi birumvikana n'ubundi cyangwa ni ngombwa kubera yuko byose bikorwa mu mahoro n'ubusugire kubaha ubusugire bwa buri gihugu ariko reka turebe kuko turimo turavuga ngo icyizere igihugu cy'u Rwanda gishobora guha umunyarwanda uyu munsi nuko cyavuga kiti turekuye aba bari barafashwe mu buryo butubahirije amategeko na cyane ko nta n'umwe uragezwe imbere y'ubutabera icyizere batanga ni ukugaragaza hari abagiye bagezwayo ariko bakaregwa ibintu wenda biraho bitumvikana rimwe na rimwe hari n'abavugaga bati twamburwaga ibyangombwa barangiza bakaturega ko twinjiye nta byangombwa reka nyine turebe wenda tuvuge ngo Uganda itanze icyo cyizere irekuye abo yari yarafunze yanatucarinze cyangwa se yakoreye iyicarubozo wenda inakoze declaration iragaragaje iti twitandukanije na RNC n'undi mutwe w'iterabwoba uwo ari wo wose twari turimo turafasha nubwo nyine bamugana iyo deadline ni ryari ariko cyangwa se koko bizanaba ntago mbizi tuvuge ngo ibyo byose barabikoze ubuzima burongeye buragarutse umunyarwanda arimo arajyayo babandi barekuwe babandi bahohotewe babandi uyu munsi bafite ubumuga wenda bwa burundu bitewe n'icarubozo bakorewe babandi n'uyu munsi imiryango yabo yamaze kubabura kubera yuko bakorewe icarubozo biza kubaviramo uburwayi budakira batakaza ubuzima iyi miryango cyangwa se aba bantu baraza guceceka kubera ko nta masezerano ibihugu byombi byagiranye cyangwa se banafite n'uburyo noneho bwo kuba banarega bagasaba indishyi cyangwa niba bijyamo ibyo ngibyo baraza kuba bongeye basubije ruduhe ikibazo ntekereza yuko ibyo aribyo byose aya masezerano ibyo byo ntacyo bivuzeho bijyanye n'inkurikizi ikizakurikiraho kuko ibyo byose twabyita ibyaha byarakozwe abanyarwanda barahohotewe muri Uganda babujijwe uburenganzira bwabo icyo kintu kijyanye n'inkurikizi wenda hagombye kuba hagiyemo n'inzego zishinzwe ubutabera wenda nk'aba minisitiri bashinzwe ubutabera bakaba bagena uburyo hazakurikiraho iki way forward what next kubijyanye cyane cyane n'ibyaha abanyarwanda bakorewe ntekereza ko iyo ari ingingo ukwayo ahubwo wenda iza kakanama cyangwa se na bya bihugu b'abakuru b'ibihugu bahuriye hamwe basabye ibi bihugu kumvikana kugira ingingo bemeranyaho bakazisinyira ariko nicyo kijyanye n'ubutabera ubutabera abo bantu bazahabwa baba abantu abanyarwanda bahohotewe baba n'imiryango yabo ese ubutabera bwabo tuzabubona gute kuko ibyo aribyo byose nabwo burakenewe ntabwo ibyo bintu tuzabirenze ingohe ntabwo tuzavuga ngo birarangiye turumvikanye imipaka irafunguwe abanyarwanda n'abagande barahahirana baratembera barisanzura ariko ibyo aribyo byose nabo abo bantu bazakenera ubutabera bwabo gusa ikindi cyiza twavuga hano ni ikijyanye na accountability ikinyarwanda
ara magambo agenda bura ariko nko kubazwa kugira ibyo babazwa ibihugu byombi bizagira ibyo bibazwa mu bijyanye no gushyira mu bikorwa aya masezerano nubwo twavuze yuko nta gihe ntarengwa cyatanzwe kugira ngo ibijyanye no kugarura amahoro n'umutekano hagati y'ibihugu byombi byo byashyizwe mu bikorwa ariko byonyine kuba aya masezerano yasinywe hari president w'igihugu cyangora hari Republika ya Congo Congo Brazzaville rero nukuvuga ngo byonyine kuba hari abandi bantu ntago bikiri hagati y'abakuru b'ibihugu bibiri gusa hajemo n'ibindi bihugu nukuvuga ngo icyo kintu cya accountability kuba hari abantu bazatubaza bazakurikirana uretse nako kanama ka niyo komite yashyizweho ariko hari n'ibindi bihugu biduhanze amaso ndetse n'umuryango wa Afrika yunze ubumwe muri rusange bahanze amaso aya masezerano ese bizashyirwa mu bikorwa bizatungana koko biza ubutabera aba bantu bazahaga ubutabera nkuko warubajije icyo kibazo rero navuga ngo aya masezerano tuyatega amaso kandi tuyagirira icyizere nubwo umunsi asinywa hasohotse n'irindi tangazo rivuye mu rwego rushinzwe itumanaho risaba ibigo bitanga internet guhagarika ibitangazamakuru byo mu Rwanda bikorera kuri internet bisa naho bisubije ariko ngiye biriya wende kibaza aho cyaza no kuvuga ngo ni ibihe binyamakuru byahagaritswe Je wenda sindi butinde cyane kuri iyo ngingo kuko hari bitangaza makuru umuntu yavuga ngo bisomwa cyane cyangwa se byagiye binakurikirana iki kibazo bikandika ku buhamenya bwagendaga gutanga ariko byageze aho bisa nko guterana amagambo ku buryo ngiye nta navuga hari no mu Rwanda hari ibinyamakuru byo muri Uganda na sinzi hari specific bigomba bisa nkaho byakomeje gusa nkaho bishyushya cyane ikibazo cyari hagati y'ibihugu byombi so ngira ngo ariko reka wenda kuvuga aho ngaho Pasco wenda tuvuge ibi bitangazamakuru nka the new times ntabwo ari byo mvuze ubwo navugaga hari byitwa za command post hari zitwa za virunga chimp reports ibyo akenshi byo byibanze cyane kuri ibyo chimp reports irasomwa mu Rwanda kandi abantu bakunze kugaragaza irimo irakorera ababisesengura babi ushobora gusoma inkuru ukavuga ati ariko se iyi nkuru insigiye iki imbwiye iki yakozwe kubera iki iyo bisesenguye gutyo abenshi nk'inkuru zitandukanye bashoboraga gusoma kuri Chimp Reports bashobaga akenshi bagaragazaga yuko ni ijwi riranguruye rya CMI hanyuma na za command positive zose niko za no ukajya gusanga ukabona wenda hari dufiteyo umuryango mugari w'abanyarwanda batuye mu gihugu cya Uganda bakeneye kumenya amakuru y'igihugu cyabo niba bakeneye gusoma barasoma n'ubundi bitangazamakuru babona kuri internet ariko wabimenye ayo mahirwe no kumenya niyo mpamvu Bibion nge navuze nti ni ibihe binyamakuru wenda byakabaye bihagarikwa ariko nta nubwo nkeka ko ari wo muti ntabwo byakabaye bihagarikwa ahubwo biri mu bushobozi bw'ibihugu kuba abana avuga bati izi ngingo uburyo mukoramo ntabwo bwemewe biranashoboka rwose bagahindura isura so na ku mpande zombi byashobokaga ikindi cya kabiri wenda ngiye wenda cyafite icyizere cyane ko ibi byose bishoboka gusa ni biraturuka nanone ku bushake bw'inzego zo hejuru kuri buri ruhande ku ruhande rwa Uganda cyane ni ukuvuga ngo ni ikintu cyoroshye cyane kuba perezida wa Repubulika yavuga ati binyuze mu nzego zishinzwe ubutasi n'urwego rwa diplomasi bakavuga bati ibyakorwaga byose bigomba guhinduka uko byakorwaga igihe cyose batanga ayo mabwiriza nta gishobora kunanirana ngira ngo ni nayo mpamvu hazamo n'ingingo bavuga bati buri mu gusinya aya masezerano buri ruhande rugomba kumenya ko ruzabazwa igihe cyose bizaba bitashyizwe mu bikorwa uzabazwa izo nshingano ikibazo ninde uzabibaza ubwo ngira ngo naba ngaba ba perezida babigize mu ruhare mu kubahuza ngira ngo rero tukomeze tugire icyizere ntabwo twavuga ngo wenda ni mfabusa icyicaro cy'i Rwanda
jewe mfite icyizere cyane kandi gusangire ngo ndica mvuzo kuteza imbere ibihugu byombi no ku mahoro yaba n'iterambere ry'abaturage b'ibihugu byombi. Gusa wenda icyo banza twasigarana mu mutwe duko uwo munsi yasinywe bidahita bivuga ngo ikibazo cyahise kirangira ku kanya wenda ngo umuntu yumve ko niba agiye muri kiriya gihugu umutekano ufite kandi wuzuye. Yego, gusa nanone nubwo ibisubizo bitari bwite biboneka mu gitondo ariko ni ngombwa kuko nkuko nari mbivuze mu kanya ikintu cya mbere ni umutekano. Buriya iyo turimo kuvuga ubumwe bw'ibihugu bya Afrika, turimo kuvuga isoko ryagutse, turimo kuvuga ubuhahirane hagati y'ibihugu. Rero iyo harimo ikibazo cyo igitotsi mu mutekano cyane cyane noneho ku bihugu nk'ibi ngibi bituranye, ntabwo nkuko twabivugaga ntabwo bikora gusa, ntabwo byiri ingaruka mbi gusa kuri abo baturage b'ibyo bihugu byombi, n'akarere kose uba wumva gahungabanye. Rero hari ibintu bigomba gukorwa, hari ibintu bigomba gukorwa byihutirwa noneho bikamanziriza ibindi. Uganda igomba kubanza kurekura abo banyarwanda bose yafunze, ikaba dusubiza ikaba tworeza, noneho tukavuga ngo nta munyarwanda uzongera guhohoterwa muri Uganda, twongere dusubireyo. Murakoze cyane. Ngira ngo wenda reka duhita tujya no ku yindi ngingo, wenda tugaragaje bimwe mu bibazo bishobora kubaho mu bubanyi bw'ibihugu, ariko tunarebe n'umubano mwiza nanone ndetse n'icyo ushobora kuzana. Ubwo wenda tureta tugendukira ku ruzinduko rw'iminsi itatu nyakubahwa Perezida wa Repubulika Paul Kagame na madamu we bagiriye mu gihugu cya Namibia. Ibiganiro bagarutseho ni ibiganiro bitandukanye, ariko nanone barimo kugaruka ku busugire bwa buri gihugu ndetse no kudapfa kwinjirirwa n'undi uwo ari we wese kugira ngo abereke icyo bakwiriye gukora. Aha ndumva mu ijambo Perezida wa Namibia yavuze, yaragaragaje ati njyewe amasaha nganiriye na Perezida Kagame numvaga nsa n'uri mu ishuri maze kugera muri kaminuza. Iki nubwo wenda abarimo aragaragaza ko yishimira ibikorwa na mugenzi we, ariko ni n'ibigaragaza imbaraga zo kuhura, kuganira, kwigira kuri mugenzi wawe. Iyi minsi itatu byari byose ntabwo ubundi bikunze kubaho yuko state visit cyangwa se uruzinduko rw'abakuru b'ibihugu rushaho kuba iminsi itatu. Ni ukuvuga ngo niba byabaye iminsi itatu uvuga ngo ibigomba kuhigirwa cyangwa se amasezerano agomba gusinywa ni menshi. Iki kintu mwakibonye mute? Cyane rwose, kuko njyewe hari amasezerano menshi yasinywe mu nzego zitandukanye, harimo ngira ngo inzego z'ubucuruzi, ubuhinzi, umutekano, ibintu bijyanye n'ishoramari n'ubucuruzi, ingendo zo mu kirere, ngire ngo bijyanye n'ubwikorezi bwo mu kirere, ingufu, ubucukuzi bw'amabuye, ubucukuzi bw'amabuye cyane cyane, kuko buriya gihugu cya Namibia kimbimazemo igihe kinini cyane, bafite ibirombe byinshi cyane bya diyama, bafite zahabu, bafite n'abantu bazobereye mu buryo bishobora gufasha nanone mu sekiteri y'u Rwanda. Ariko igikomeye buriya ni ubucuruzi hagati y'ibihugu bya Afrika, ngira ngo Perezida wa Repubulika mu byo akora byose akenshi byakunze kugaragara ko ashyira imbere Afrika cyane cyane. N'u Rwanda yego, ariko u Rwanda ruri hehe, u Rwanda rubarizwa hehe, rugomba gushakira ibisubizo hamwe n'abagenzi babo abavandimwe bo muri Afurika. Nicyo kintu yakomeje gukora. Rero usanga ahanini nk'iyo basinya amasezerano y'ibijyanye n'ubwikorezi bwo mu kirere, nawe urabyumva ko ubwo Rwanda iri hafi kujya mu minsi mike dushobora kumva ikomeje ikajya hari imaze kugera mu bihugu byinshi bya SADC, ngira ngo South Africa tugira ingendo dufite za Zambia, za Botswana mu minsi ya vuba. Ibi byose ni byagiye biva muri za ngendo yagiye akora muri kariya karere ka SADC ku majyepfo ya Afurika. Ni n'umwihariko nanone kuko u Rwanda ntabwo ruri muri SADC, ariko ubona ko rugenda rwiyegereza cyane biriya bihugu. Dufitanye umubano mwiza na SADC kubera inyungu babona cyane muri biriya bihugu. Ni agace gakungahaye cyane ku mutungo kamere, ni agace gafite abaturage benshi, ni agace kari strategique mu karere k'ibiyaga bigari mu rwego rw'umutekano. Ibyo bihugu biri muri SADC nabyo birabona inyungu mu Rwanda cyane cyane rwose, kuko u Rwanda n'andi marembo nanone abageza mu bindi bice bya Afurika, n'andi marembo abageza mu bice by'uburasirazuba bwa Afurika n'ahandi, cyane cyane bitewe n'uko Rwanda ubu isigaye ikora connections. Ni ukuvuga
muri za nyungu wenda tukiri ku Rwanda no kuvuga ushobora gukura umugenzi muri Namibia akaza gakonektingira I Kigali ajya Mumbai cyangwa ajya Gwanju n'ahandi ubwo ibyo ku Burundi ruhande rero bariya nabo ibyo bafite igihe cyose ubanye neza n'umuturanyi ubufite umutekano ubufite mu bucuruzi turabona abanyamahanga benshi cyane baturuka muri ibi bice ibicuruzwa byabo bazana mu Rwanda ni inyungu zikomeye cyane kuri bo nanone ibijyanye na diplomasi bijyanye no kwishyira hamwe buri gihugu buriya gushaka ijwi mu ruhando mpuzamahanga iyo ufite abaturanyi beza iyo ufite abantu mwumvikana biba bifite agaciro gakomeye cyane mu kugera ku ntego zawe so bafite inyungu impande zombi twagiye tugaruka cyane kuri izi ngendo nyakuba perezida wa Repubulika agenda akorera mu bihugu bitandukanye ndetse tunareba n'uburyo anitabira n'ubutumire bwa bagenzi be tubirebera muri rya jwi rya Afrika kugira ijwi rimwe ngire ngo twagiye tubona inyungu zabyo mu gihe Afrika yiyumvise nk'umugabane umwe ikagira ijwi rimwe twagiye tubona ko bibasha gutanga umusaruro tunabirebere nanone kuri uku kwihuza kwa Afrika ndetse n'ubusugire bwa Afrika ndetse no kwiteza imbere no kwishakamo ibisubizo bimwe wahoze urimo kuvuga uru ruzinduko rw'iminsi itatu muri iki gihugu cya Namibia Pamela muri rusange rwagusigiye ishusho yihe rwansigiye ishusho yitwa kunoza umubano murabizi no mu ndirimbo yubareza igihugu cyacu turavuga ngo tunoze umubano n'amahanga yose uyu munsi navuga ko nubwo u Rwanda ari igihugu kidakora ku nyanja ariko umubano n'amahanga ni ubutunzi bukomeye ikindi kandi ntekereza ko nkunda gutekereza ko nyakubahwa perezida wa Repubulika agomba kuba yarabonye amasomo akomeye cyane ubwo yari ayoboye umuryango wa Afrika yunze ubumwe twakunze kuvuga kenshi yuko Afrika ifite ubutunzi umutungo kamere ifite abantu ifite ubutaka ariko ugasanga n'ubutaka bukize munsi yabwo bukize cyane ubutunzi bwinshi munsi y'ubutaka bwacu ariko ugasanga birakoreshwa n'abanyamahanga baraza bakazana kampani zabo zigacukura ya mabuye y'agaciro ugasanga n'ubundi nta nyungu tubibonamo barabibonye kera baravumbuye ko Afrika itunze kuva na kera no mu gihe cy'ubucakara n'ubukoloni ariko iki ni gihe ni kinyejana ni gihe cyo gukanguka kwa Afrika ntabwo ari uko dukenye ntabwo ari uko uyu mugabane ukenye oya ahubwo hagiye habaho ibibazo by'ubuyobozi cyane cyane nkabona rero yuko izi ngendo nyakubahwa perezida wa Repubulika akorera muri ibi bihugu ubonye ko muri iki gihe gito yibanze cyane kuri aka gace k'amajyepfo ka SADC hariya ni ahantu hari ubutunzi bwinshi n'ibindi bice bya Afurika bigiye bigira ubutunzi mu bundi buryo abakora ku nyanja se bitandukanye ariko ntekereza ko bizatanga umusaruro cyane cyane iyo perezida wa Namibia avuga ati kuganira na perezida Kagame bitumye nkangukana rimeze nk'umuntu uri mu ishuri ibyanze bikunze haravukamo rwa rukundo rwa Afurika haravukamo kwa kumva ko Afurika koko ishoboye ifite ibintu ishobora kubyaza umusaruro ariko kandi biranafungura n'amarembo birafungura nyirango yasuye n'ikigo gitunganya diamani hari amasomo tugenda duhana twigiranaho ariko ako kantu ko kumva ko Afrika ifite ibisubizo ifite ibintu byose ahubwo habuze bwa bushake bwa politike abayobozi bafite icyerekezo ntekereza rero yuko aba president bahura na perezida Kagame bamwigiraho gukunda Afrika gushyira hamwe gushaka kubyaza umusaruro ubutunzi Afrika ifite ntekereza ko babize ariko usanga kenshi ntago bikoreshwa mu nyungu z'abaturage ntago bikoreshwa mu nyungu z'igihugu ngo dutere imbere dukoresha bwa butunzi bwacu ntabwo Afurika mu by'ukuri ukuntu imeze bingana n'ubutunzi ifite aho ni mu rwego rw'ubukungu reka tugere noneho mu rwego rw'imibereho myiza kuko iyo twifuza n'imibereho myiza ndumva nubwo wenda nyakubahwa perezida wa Repubulika yaganiraga na mugenzi we banaganira n'itangazamakuru banasinya wenda n'ariya amasezerano atandukanye ku rundi ruhande First Lady cyangwa se madamu wa perezida wa Repubulika nawe yari arimo kugirana n'ibindi biganiro na mugenzi we ndetse ariko banafite n'abantu benshi babwiraga ariko ahanini bagarukaga ku kintu cyo kubana amahoro ndetse no kugaragaza
imiyoborere mibi uburyo ishobora kwica sosiyete ishobora kwica uwo muryango w'icyo gihugu ibi biganiro urabona muri rusange Afrika turabyumva cyane ikibazo kirashoboka turabikuramo amasomo harimo ibintu byinshi icyo kiganiro ngire ngo cyari kureba uburyo urubyiruko rwakomeza kwigira ku bibazo bafite bagashakisha ibisubizo ariko banayobowe n'imiyoborere nayo ikwiriye kubinozeka ni nabo bayoboza rega bibihe biri imbere ntabwo uvuga urubyiruko iyo bahuye nibo baba batekereza ejo n'ejo bundi ntabwo hagegengobu cyangwa Perezida Kagame ari uzaba kiriho kuri iyo ntebe harundu uzamusimbura harundu uzasimbura ku mwanya wa minisitiri w'ububanyi n'amahanga n'ibindi ibyo ngibyo rero ni cyerekezo navuga ko hari abanyafrika batarabyumva ba kubera badukoropye imyaka myinshi cyane niyo mpamvu hari n'umuntu uvuka cyangwa ukura akumva ko mu buzima bwe gutera imbere ari ukugera muri paradizo ye ya Amerika n'Iburayi ariko hariho abantu benshi bagiye batangiye kugenda babyumva hari abantu batangiye kumva bati ariko se kuki ntajya gusura u Rwanda nkagenda akaba ariho ngera nkumvikana n'abavandimwe bacu b'abanyafrika kuki ntatekereza kujya kwigaho kujya kwiga mu Bushinwa kuki ntajya kwiga muri kaminuza iri mu Rwanda ibi ngibi biragenda bifungura imitekerereze y'abanyafrika ubona ko hari abanyafrika benshi batangiye kumva ko hari akamaro kenshi ko gushyira hamwe bagakorana nk'abanyafrika kurusha uko bakomeza gukorana n'ibihugu byo hanze Pamela yahoze avuga byakomeje gusahura Afrika niba umugabane wa Afrika ukora wenda ukora ubucuruzi n'Uburayi ku kigero cya 60% cyangwa na Amerika kuri 40% wenda hanyuma ugasanga bwo hagati yabo ntibigeze no kuri 17%. Haba harimo ikibazo cy'imyumvire hanini ugasanga ko hari umuntu wumva ko iterambere cyangwa gucuruza neza ari uko agurishije ku muzungu ari uzamuha amafaranga menshi ariko birashoboka ko byakorerwa muri Afurika icya mbere nuko ndetse n'amafaranga yacu nayo agatera imbere nashaka kuvuga akandi kantu gato yuko gahere kuri aka ngaka kajyanye na hari muri iriya gahunda Meet the President yabaye mu cyumweru gishize Claire Akamanzi yagarutse ku kintu kivuga ngo are you ready ese abacuruzi bacu usesenguye urabona biteguye gukomeza kwakira amarembo gufungura ndetse no kunyura muri ayo marembo yuguruwe cyangwa se afunguwe mu kujya gushora imari muri biriya bihugu navuga ko biteguye buriya abanyarwanda ntekereza ko ari n'impamvu zerekeye amateka jenoside yakorewe abatutsi yababaje iki gihugu mu buryo bukomeye cyane ariko yadusigiye n'amasomo akomeye cyane ntekereza ko kwiyubaka k'u Rwanda no kwiyubaka kw'abanyarwanda mu nzego zitandukanye ari ubucuruzi ari ubuzima ari imibereho ari mu nzego zitandukanye twize amasomo menshi tumaze gukanguka rero tuzi icyo ari cyo imibereho tuzi icyo ari cyo kubaho tuzi icyo ari cyo guhangana n'ubuzima ntekereza ko rero iyo amahirwe yabonetse buriya nicyo kiba ari ikibazo kandi ni nacyo igihugu ubuyobozi izo nzego zose barwana nacyo bagenda badushyiraho badufungurira amarembo warubigaritseho ibyo umuyobozi wa RDB yagiye agaragaza nk'amahirwe ahari y'ubucuruzi yo kwagura ubucuruzi ntekereza ko ari amahirwe abanyarwanda batangiye no gufatirana no gufata buriya hari abantu baba bakangutse cyane bamenya ngo isoko riri hehe hano turimo kubona abana batangiye software ifasha amakoperative nayo nyine ni kwagucakira no mu masezerano buriya basinyanye na Namibia harimo ibya ICT urumva ni amahirwe iba turimo guteza imbere dufite n'icyerekezo cyo kuvuga ngo u Rwanda rube ICT hub cyangwa ni igicumbi cy'ikoranabuhanga muri Afurika ni ukuvuga ngo dushobora ku exporta bwa bumenyi bukagirira akamaro urwaruka ayo masomo rero niyo navugaga abafasha b'abakuru b'ibihugu basangije urubyiruko muri Namibia ntekereza rero yuko u Rwanda dufite amasomo menshi twasangiza abandi urubyiruko rwacu twebwe twarakangutse dufite amahirwe yo kugira ubuyobozi bwiza bufite icyerekezo bunaduha n'amahirwe atandukanye mu ikoranabuhanga mu bucuruzi
bikadufasha natwe kwiyubaka tukava mu guheranwa n'amateka nekeza ko ari ingingo ikomeye nyakubahwa First Lady wacu yasangije ruriya rubyiruko ntabwo urubyiruko rukwiye guheranwa n'amateka wumve ko byarangiye wumve ko ubuzima bwabo bwahagaze nyirango yabahaye ubuhamya mugenzi wacu umwe Charles yabona Imana nubwo yagizweho ingaruka zikomeye cyane na genocide ariko uyu munsi wa none abasha kubivuga abasha kubikura mu mutima we akabohoka bigafasha n'abandi nekeza rero yuko amasomo yo kwibuka ku Rwanda uko agenda asangizwa ibihugu bitandukanye byose byari byose n'amahitamo y'igihugu amahitamo y'umunyarwanda cyangwa se y'umunyagihugu niba uhisemo guheranwa n'amateka araguherana buriya ngire ngo nibyo cyo yarakomojeho buriya na ntoza na Namibia yanyuze mu bihe bitoroshye buriya mu mateka yayo yakoronejwe n'abadage nyuma hazama bariya ba South Africans aba boards bari nibo baje kongera basa nk'abayisigarana ariko ni igihe cyabaye kibi cyane mu mateka yabo ngira ngo muribuka ko mu minsi yashize bagiye bajya no kurega mu rwego mpuzamahanga basaba ko ubudage bwagarura bimwe mu byo cyangwa banabishyura indishyi ku byo bita genocide nubwo wende temejwe ariko bo bayifata nka genocide yakorewe abanama n'abaherero muri kiriya gihugu no kuvuga rero nabo banyuze mu bihe bitaboroheye bafite amateka n'abashaririye bashobora gusangirizanya n'u Rwanda kandi bose hari ibyo bagomba kugira wenda hari abo byaheranye ariko begere wenda u Rwanda bakumva uburyo babyikuyemo cyangwa natwe hari ibyo dushobora kubigiraho bishobora gutuma muri bwa bufatanye bw'abanyafrika ibibazo bigenda bikemuka tukarushaho gutekereza mu buryo buri positive uyu munsi twakomeje kugenda tugaruka ku bubanyi n'amahanga n'ubundi turakomereza ku ngingo ijyanye n'ubanyi n'amahanga ariko noneho by'umwihariko ku bukungu kuko buryo tuvuze kwita izina ntabwo kwita izina twabirebera gusa mu bukerarugendo rurebera mu bukerarugendo harimo ubukungu ariko nanone twanabibonamo n'ububanyi n'amahanga kuko ibihugu byinshi biba bifite ababihagarariye cyangwa se baturutse muri ibyo bihugu cyangwa se birimo no gukurikirana n'uburyo icyo gikorwa gishobora guteza imbere ubukerarugendo mu bihugu byabo habaye press conference rero cyangwa se ikiganiro kigenewe abanyamakuru ubwo aho ni mu rwego rwo kugaragaza imyiteguro igezehe muri izi gahunda zo kwita izina hatumirwamo ibyamamare bitandukanye cyangwa se abantu bubatse izina ku buryo umuntu yavuga ngo wabishaka utabishaka amaso yawe araza kwerekeza mu Rwanda ukurikirane gahunda yo kwita izina bitewe n'abantu uzi bamaze kubaka izina kwita izina kuri uyu mwaka murakubona gute pamera kwita izina kuri uyu mwaka icya mbere cyo tugiye kwita izina ku nshuro ya 15 ni ikintu gikomeye cyane kwita izina kuri uyu mwaka nubundi twagiye tugira abantu bubatse amazina ariko nanone kuri iyi nshuro dufite n'abandi bantu bubatse amazina akomeye nanone dufitemo ntabwo jyewe nkurikirana cyane ibijyanye n'umupira w'amaguru ariko dushingiye ku masezerano y'ubufatanye hagati y'u Rwanda n'ikipe ya Arsenal ifite abafana benshi ndetse yanadufashije mu by'ukuri nubwo byatangiye abantu basa naho nta kizere babifitiye abandi bavugaga bati ni ukwangiza no muri ibyo bihe ekipe ya Arsenal itameze neza sinibyo buriya abenshi babigiyemo mu rwego rwa kampanye gusa yo guharabika u Rwanda bya bindi bisanzwe hari n'ikintu cyo kumva ko u Rwanda hari ibintu tutashobora hari ibintu tutagiraho hari ibintu tutatekereza ntekereza rero yuko ari byabaye mu rwego rwo kubahinyuza guhinyuza abatekereza ku Rwanda dutekereza bitoya dutekereza ibintu byoroshye rero buriya bufatanye bwo guteza imbere tembera u Rwanda cyangwa visit Rwanda kwerekana ibyiza by'u Rwanda twifashishije cyangwa se dukoranye n'ikipe ya Arsenal hazanaza n'umukinnyi wamamaye yabo nabaye kapiteni wabo w'igihe kinini cyane witwa Tony Adams abantu benshi barebye umupira muri za 90 kugera muri za 98 ngire ngo arazwi cyane n'umuntu wabaye kapiteni w'igihe kinini yayikiniye imyaka irenga 20 n'umuntu rero wagize n'uruhare rukomeye cyane mu byo Arsenal yagezeho ngira ngo kujya muri za 2000 gutyo
na kimwe nabandi ngire ngo uri Pasco ntekereza ko abakunzi b'umupira w'amaguru bashyizwe igorora muri muri kwitizina hariho na Louis van Gaal ya wahoze ari manager wa Manchester United ariko yanamanaginze za Barcelona za Ajax muri mu Buholandi no numuntu w'icyamamare uzwi cyane abenshi baranamwibuka mu minsi yavuga kuko aherutse muri Manchester United nayo ni ikipe ifite abafana benshi uzwi harimo n'abahanzi za Neyo harimo umunyamideri ukomeye cyane Naomi Campbell njye namubise kuva ndumwana njye nakoze Naomi Campbell kuva nanubwo nongeze nongera kumenya abandi ariko reka Pasco ayo namwe mu mazina twavuga akomeye kuko hari umuhanzi w'umunyarwanda wageze kuvuga ngo kubaka izina si umukino yararyubatse none ubigindi igihugu kidaturanye n'icyarimo kiramuhikaze kuba aba bantu baza bafite izina rikomeye n'ukuvuga nubundi izina rijyana n'ijwi kuba bazi mubona hari umusaruro bitwongereraho cyane dugeranije wenda ndabaza ndu munyamakuru abo bantu bubatse izina ariko natwe kuba bemera no kuza buryo umuntu ukomeye nk'uwo ntabwo afa kujya ahantu hariho hose arabanza akareba icyo gikorwa umuntu amugera muhamagayemo icyo gihugu ngiyemo nikiza ko natwe mu Rwanda turimo kubaka izina ni ishema rikomeye cyane kandi ikindi wenda Pamela hejuru yo kubaka izina buriya bifite n'ingaruka zindi nziza cyane kandi tureke ingaruka wenda n'ijambo rivugitse nabi ni inyungu ku buryo iyo urebye nanone nka abari abantu ni influencers ni social influencers bafite abantu benshi babakurikira kuri za social media bafite abakunzi benshi cyane ni abantu bashobora kwicara ahantu bakavuga ikintu bakumvwa bakumvikana so no kuvuga ngo nibo uzanya abantu nka bariya ntabwo ubumuzanye we gusa afite inshuti ze n'abantu bafite afite abantu baba b'inshuti ze bakunda ibikorwa by'ubukerarugendo bakunda kugenda ibice bitandukanye bafite amafaranga aho guhitamo kujya wenda Bahamas aratekereza yamubwira ati ariko hari ahantu nagiye hasa neza hari ibintu byinshi cyane hari attractions zishobora kujya hitwa mu Rwanda so ntabwo baba bazi ubusa ndumva twabonye wenda nk'igihe the generous kuba yaraje gusura u Rwanda twagiye tubona n'ibiganiro bitandukanye kuko n'ibiganiro bye birakurikirwa cyane akagira gutya mu biganiro by'ukumva ntago habuzemo u Rwanda igire ngo wa mugane nta wapfa kubona yuko bidafite inyungu kandi twagiye tunabona uburyo n'iterambere ry'ubukerarugendo ryagiye rizamuka ariko ishusho iyo kwita izina k'uyu mwaka urayibona ute Pamela ntaragera aho ngaho nko twabivugaga kuba abantu bakomeye bafite amazina akomeye kandi mu nzego zitandukanye imyidagaduro ubucuruzi se ubuhanzi imideri politike kuba baza mu Rwanda bituma ishusho y'u Rwanda yaguka kuko RDB yatangaje yuko buriya bufatanye bw'u Rwanda na Arsenal bwo kwamamaza u Rwanda bwageze ku bantu barenga miliyoni miliyoni enye n'ibihumbi 300 ari bamamajwe na Arsenal gusa uratekereza iki rero ko uwo mubare wakwaguka gute wamamajwe n'abandi ba Naomi ba na Manchester kandi bafatwa buriya abo bantu buvuze icyo gihe mu rwego rw'ubukerarugendo cyangwa rwa business bahita bafatwa ntabwo ari bo gusa bapromoting abantu bateganya kuzasura u Rwanda nta n'ubwo ari nabo bapromoting u Rwanda gusa kuko nka Neo yego arazwi cyane indirimbo ze zarakunzwe ariko kumva yuko RDB yamutangaje nk'umuntu uzaza gusura u Rwanda abantu mu kwita izina abantu bahise bongera basubira kuri za ndirimbo ze izo ni views ego nanone biranaza no gutuma n'utamwibukaga wenda cyangwa se n'utakundaga ibihangano bye gusa turamupromoting urahita umukurikira igitaramo cy'uko bigenda kose n'igikorwa ubwacyo kirahita cyamamara gitume abantu bashaka kugikurikirana iyo kwita izina irimo abantu runaka ndashaka kuyireba tugeze ku musozo rero tugera ku ntuza wenda abanyarwanda bo bagomba kwitegura igihe cyose kubyaza inyungu abantu badusura mukabakira neza ariko nanone utekereza inyungu ni iki ndi bukunde ndi bari bunsigire
ubu burumwe wese arebe icyo ayaza gukuramo ariko nanone turimo kuvuga kugaragaza ishusho y'u Rwanda twitegura tubara inyungu turi busigarane ariko natwe twitegure turabereke ikintu baza cyane rwose ariko tukanabonamo n'inyungu cyane ni ibintu bigendana neza inyungu n'ubundi mungire ngo mu mwaka ushize bagaragaza ko twabonye ba mukera urugendo bagera kuri miliyoni n'ibihumbi 700 ntabwo byari bisanzwe ni ukuvuga hiyongereyeho percentage nini cyane kubera bwa bufatanye na murakoze cyane turabashimiye abatumirwa bacu rero bati twitegure kumenya icyo dukwiye kwereka aba bashyitsi kuko bagiye kuza ari benshi ariko nanone tunitegure tunamenye ngo ese njyewe ndaza kubyungukira miki ndunguka wenda ishusho nyayo y'igihugu cyanjye nagaragaje cyangwa se ndanunguka mu rwego rw'ubukungu bitewe n'umurimo wanjye nkora ndabashimiye cyane Pamela Mudakikwa murakoze cyane ndashimira cyane Pasco Buhura murakoze cyane n'ubutaha tuzabakenera muri tayari cyane rwose turabashimiye cyane mukanye turakomeza ariko tugana no ku musozo w'ikiganiro cyacu